Murakazane zara none kuri channel yacu 250 Rwanda. Ubu ngo bikaba ari isomo rya kabiri dutangiye ariyo software. Muri video zabanje twavuze gice ku isomo rya mbere twibanda cyane kuri hardware. Ifite ibice bibiri, utarareba izo video urabanza usubira inyuma uzirebe, then dukomeza n'iri somo rya kabiri tuvuga kuri software. Muri isomo rya kabiri rero turavuga ibice bigize software, ikimariye mudasobwa muri rusange, ibice biyigize muri rusange, uko iba installed muri mudasobwa, byose turagenda tubireba mu magambo arambuye. So tudatinze, reka dutangire isomo ryacu dusobanura software ni iki. Software ni programu zituma mudasobwa ikora, cyangwa se ni programme ziba muri mudasobwa umuntu ukoresha mudasobwa akoresha. Byumvikane rero ko ari ibice bibiri bigize mudasobwa, kuko tubonye ko hari programme zikoresha mudasobwa, hakaba hari n'izindi ukoresha mudasobwa akoresha. Ni ukuvuga ngo bise bitujyana mu bice bibiri, hari ibikoresha mudasobwa, hari n'ibyukoresha mudasobwa akora. Muri izo programme rero zikoresha mudasobwa, zituma mudasobwa ikora, nicyo gice bita system software cyangwa se operating system. Nazo ziri mu moko atandukanye, turagenda tuzireba uko tuzagenda dukomeza kwigira isomo mu buryo bwimbitse. Ni ukuvuga ngo operating system yo ikifasha ni uguhuza imikorere ya hardware software, ikanagenzura imikorere ya hardware, itanga ubwisanzure ku zindi software. Ni ukuvuga ngo operating system yo niyo ihuza ibyo bintu byose, yaba programme ukoresha mudasobwa ari gukoresha, yaba devices uwo ukoresha mudasobwa akoresha, cyangwa se n'izindi parts zimwe za hardware, kugira ngo nazo zikore. Iyo mikoranire yose ni operating system igenga ibyo byose, inabigenzura. Muri izo operating system zimwe na zimwe nabashije kuvugaho hano ntangaho ingero, hari Microsoft Windows XP, Mac OS kuni kuri mudasobwa za Apple, hari operating system indi Linux, hari Windows Vista, nubwo ko bumwe bwa Microsoft operating system, na Ubuntu. Ubuntu nayo ni ubwoko bumwe bwa operating system ya Linux. Harimo amoko menshi ya Linux, harimo Ubuntu, Debian, harimo Fedora, harimo SOS, ni nyinshi nazo zirimo zitandukanye. Ariko tuvuga Linux, ndi gusobanura Linux, nzakoresha imwe muri izo ngizo, nabwo tuzayireba mu buryo bwimbitse. Ikindi gice cya kabiri rero nacyo cyo twabonye umuntu software umuntu ukoresha mudasobwa aba akeneye gukoresha. Izo software nizo zidufasha muri mu bikorwa runaka tuba turi gukora muri mudasobwa, swat kwa gutypinga text, watching a movie, video, listen music, designing a picture. Izo software zose tuba dukoresha nizo application software. Izizwi cyane rero harimo Microsoft Office. Microsoft Office niyo turi busange zo Microsoft Word, Excel, PowerPoint, Outlook. Ni Microsoft Access nayo iri included muri Microsoft Office, harimo PowerPoint naivuze kare, iyi media player nayo iri muri izo application software, Photoshop n'izindi. Ni nyinshi cyane zitandukanye, ziba zigenda ziterwa n'ibyo zagenewe gukora, ariko ni nyinshi zitandukanye. Ubwo ngo igice turi kwibande turi bubanzirizeho ni system software, ubwo ni operating system. Iyo operating system rero tuko ndi bugende nigisha nsobanura, ndagenda nerekana uburyo ushobora kuyinstala, uburyo ushobora kuyivanamo, uburyo ushobora kuyisimbuza iyindi, uko utangira kugeza urangije. Ariko nk'uko twarebye mu ngero zimwe kuri slide yabanje, twarebye ingero zimwe za Microsoft Windows XP, ndiyewe muri course ndigisha nkoresheje Microsoft Windows XP, kubera ko niyo iri basic, niyo isa naho ari operating system ivanjirije izindi zose, nubwo ubu ngubu hagezweho izindi. Kandi ikindi ndimo muri buyikoreshe, nuko ubwayo
uburyo uyinstala muri mudasobwa itandukanyeho gatoya n'izi zindi zigezweho, kandi ubashije kumenya kuyinstala iyi ngiyi Windows XP, izo zindi zose nta nimwe ishobora kukunanira kuyinstala, kubera ko iyi Windows XP ariyo isa naho yabanjirije izindi, kandi icyo gihe tekinoloji yari itaratera imbere cyane. So mu buryo ndi bw'installing rero iyo Windows XP, hano ndasoba nagiye nsobanura gato uko byakorwaga mbere n'ubu ngubu aho ibintu bigeze ukuntu bikora bitandukanyemo gatoya, ariko logic ni imwe, ni uko gusa kera ubundi twakoreshaga ama CD cyangwa se operating system yaba irengeje. Nk'abantu bigeze kubikoresha cyane urabizi ko DVD imwe ibasha gukipinga data ingana na 4 GB, kandi software operating system rero irengeje iri munsi y'iyo 4 GB yashoboraga kujya kuri CD. Ni ukuvuga ngo rero ushobora kugrava iyo operating system kuri CD cyangwa se DVD nta kibazo, ariko icyo nshatse gusobanura aho ngaho ni uko icyo gihe wagombaga kuba ufite iyo operating system kuri CD uko byagenda rwose kugira ngo ubashe kuripeyaringa cyangwa kuinstallinga iyo operating system muri mudasobwa. Ariko ubu ngubu biratandukanye n'icyo gihe cya kera. Ubu ngubu icyo ukeneye gusa ni USB yawe cyangwa se flash disk, kuba ufite iyo operating system kuri flash disk aho kugira ngo ibe kuri CD, niyo tandukaniro. Ariko installation ni zimwe, process ni zimwe, nta cyahindutse kuri ibyo ngibyo, gusa ni uko tekinoloji y'ubu ngubu ibikoresho dufite muri dukoresha kuri mudasobwa byinshi ntabwo tugikenera ama CD, ntabwo kurusha uko dukeneye flash disk. Ni ukuvuga ngo flash disk ubu ngubu nizo zigezweho cyane. So ni ukuvuga ngo rero icyabayeho gusa ni CD yabaye yasimbuwe na flash disk. So muri ubu buryo ndi bugende nsobanura, nabwo nderekana uburyo ushobora gushyira iyo operating system yawe kuri flash disk kugira ngo ubashe kuyinstallinga muri mudasobwa. Ariko method ndi bukoreshe hano ni installinga rero operating system hano. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri nari nkeneye mudasobwa ebyiri kugira ngo mbashe kuba hariyo mfite ndi kwigishirizaho noneho n'iyi ndi gukora ibyo bintu biri practic n'installinga nyine kugira ngo mbashe nkwereke uburyo ndi bubyinstallinga. Ariko hari uburyo bundi nshobora gukoresha, nkakoresha mudasobwa imwe ariko nkinstallinga software imwe muri iyi mudasobwa imwe mfite, noneho iyo software nkabasha kuinstalamo indi mudasobwa ya kabiri, noneho bikaba ari nkaho ndi gukoresha mudasobwa ebyiri muri imwe. So iyo software rero ndi bukoreshe ni VirtualBox. VirtualBox rero ni iri budufashe kuba kuinstallinga iyo operating system ya kabiri ndi bwigishirizeho uburyo bikorwa. Ariko ikintu ngira ngo nsobanure cyumvikane neza ni uko nta tandukaniro n'imwe rihari y'uburyo biri bukorwe y'uburyo ndi bubikoremo hano nkoreye muri iyo software n'uburyo wowe wabikora kuri field uri kubikora nk'umurimo wawe, uri kubikora mu buzima busanzwe, nta tandukaniro na rimwe rihari. Ikindi iki gice cya software ni nkaho ariho ibintu bya biri practical, ibintu byo gukora ibintu kubikora nk'uko wabikora nk'akazi, nk'uko wabikora nk'umurimo, nk'uko wabikora n'uwa kubikora nyakubikora, ama practice menshi arabera ni muri iki gice cya software, kuko niho urumva twasanze ari ibice umuntu ashobora ni twasanze software ifite igice umuntu ashobora kwicara kuri mudasobwa agakoresha. Ni ukuvuga ngo iyo uri gukoresha iyo software ni urimo urabikoramo, urimo urabishyira mu bikorwa. So ni ukuvuga ngo iki gice cya software rero niho tuzamenyera ibintu byinshi, ni naho tuzakura bwa bumenyi bwo gukora ikintu nk'akazi, ni naho tuzakura bwa bumenyi bwo gukora ikintu
nk'uko wakagikoze. Donc ni ukuvuga ngo uzamenya kugiko uzakimenya théoriquement, noneho na practically na none ube kuba wabasha wagikora. Ibi byose rero uzagira ubwo bushobozi bwo kuba wabikora practically ni muri iki gice cya software rero uzabimenya. Aho tugiye gutangirira rero ni uku installinga iyo operating system. Njyewe ndayinstallinga muri VirtualBox. En fait, wumve nk'aho VirtualBox ari mudasobwa yindi wowe wicaye imbere urimo urinstallingamo iyo operating system. Nawe niba udafite mudasobwa yindi ushobora gukoreraho imyitozo, ariko niba udafite iyo, niba ufite iyo mudasobwa yindi uri bukoreraho umwitozo, kuba utayifite VirtualBox iraba ari nk'iyo mudasobwa yindi. Ariko nawe utayifite wumve ko VirtualBox ari mudasobwa urimo urakora, urimo urariparinga mu buzima busanzwe, kuko process ni zimwe uzakora 100%. Ikintu kizatandukanaho gusa ni kimwe, ni uko kera washiraga CD muri mudasobwa, ariko wowe uzashyiramo flash. Ariko numara gushyiramo flash disk, process uzacamo n'ubundi nizo ndi bucemo hano muri VirtualBox. Ni ukuvuga ngo ni bimwe ijana ku ijana muri process ya installation. So ni ukuvuga ngo kugira ngo rero ugire iyo VirtualBox, uragenda kuri website ya VirtualBox, urakopinga ino link VirtualBox, ufungure uyitestinge muri browser yawe, iraza imeze gutya. Noneho ikintu uri iraza imeze gutya. Noneho ikintu kindi uri bukurikizeho kureba ni iki, ni ukuvuga ngo urareba mudasobwa yawe irakoresha operating system which bit, if the bit software nani operating system if the bit kanga. Ni ukuvuga ngo hari 32 bits hakaba na 64 bit. Ni ukuvuga ngo wowe kugira ngo utelecharge udownloading VirtualBox, urabanza wite kuri bit ya operating system uri gukoresha muri mudasobwa. Kuko ufite operating system ya 32 bits ukadownloading VirtualBox ya 64 bits, ntabwo iri bukore. Means uradownloadinga version ya VirtualBox ijyanye na operating na bit ya operating system urimo urakoresha. Ukuntu rero uri bumenye bit ya operating system yawe, uraza hano kuri i icon ya my computer, mouse yawe ifite two button, urahari button iri ku rutoki runini, urakora urayiklikaho kari akabuto k'ibumoso, ukore properties irahita ikwereka, irazana window. Iyo window irakwereka bit ya system yawe, urabona ko ifite 32 bit operating system. Ni ukuvuga ngo rero njyewe nda downloadinga VirtualBox ya 32 bit. Nkurikije ibyo bavuze hano rero, bavuze ngo version ya 5.2 kuzamuka no kumanuka, ko ntago tugomba kurenga 5.2. Ni ukuvuga ngo 5.2 niyo ishobora kuba supported na operating system ya 32 bit. Ni ukuvuga ngo rero wowe ufite operating system ya 32 bit, uratelecharge VirtualBox ya 5.2 point something, ariko uri ufite operating system ya 64 bit, we ara downloadinga 6.0. nta kibazo ya downloadinga yose, kuko 32 software 32 bit isha gukora muri operating system ya 64 bit, kurumva yirenzeho. So kwenye ft 32 bit ndajya kuri link injyana direct kuri version za 5.2. urabona ari 5.2.42, 5.2.40, njyewe nahisemo ya 38, niyo na downloading. Ubwo nawe urahitamo iyo ushaka, nta kibazo. Ikindi umaze kumenya icyo ngicyo, uramenya operating system uri gukoresha ni Windows cyangwa ni macOS cyangwa se ni Linux cyangwa Solaris host, wowe urareba iyo ukeneye gukoresha. Ariko niba unafite Linux nayo irimo ibice bitandukanye. Urabona Linux host baduhaye option nyinshi, hari Oracle Linux version 8 na version 7, ariko noneho za Red Hat. Hano na none hari Ubuntu
18.04 version na 18.10 version na 19.04 version ifite 32 bit na 64 bit ora reba operating system ufite downloading bits yayo na kibazo so kugira ngo downloading rero njye ngona nako nahisemo iyi ngi ya 0.38 ora klika gusa one click hano kuri operating system kwenye ni Windows wanda klikano kuri Windows host ni just one click iraita idownloadinga iyo file then urategereza akanya idownloading irangiza ariko njyewe kubera ko namaze kudownloadinga yarangiye nyifite ngi hano VirtualBox 0.38 nago ndi gutegereje ko ino download irangira no ko yatangiye kudownloadinga ndayihagarika kuko njye namaze kuyifite ariko maze kuyigira ariko wowe urategereza downloading irangire noneho tukomeze kuri slide ya kabiri noneho kubera ko CD urabona ko ya CD bashiraga mu mashini imbere iyo CD ni yabaga ifite ziriya files za operating system kuri iyo rero files za operating system kuko mo hano tuye tudakeneye CD hano ko turi bukoreshe USB tura downloadinga za files zabaga ziri kuri CD cyangwa se za files uzakenera gushira kuri USB yawe natwe turazi downloadinga tuzigire mu mashini kugira ngo tubashe kuzi insera muri tubashe kuzi insertinga muri VirtualBox like we are inserting CD cyangwa we are inserting our USB nawe kugira ngo tuyi downloading rero turakopia ni iyi link niyo turi bukopie bisanzwe nkuko twakopia ya VirtualBox tuze tuyipestinge muri browser yacu nawe irazifunguke imeze gutya ni ukuvuga ngo ubu urahita ureba iyi ISO file iyi ngiyi niyo uri buraklikano ni once ni rimwe gusa nayo after igihe runaka amasegonda angahe nayo iratangira kudownloading urabona ko nayo itangiye kudownloading iransaba iyi minota kugira ngo irangire ariko nayo ndayifite ntago nkeneye gutegereza ko irangira ariko wowe kubera ko utayifite urategereza irangire nimara kurangira then turatangira process za installation so reka dutangire dukore iyo practical yo kuinstala iyo operating system muri VirtualBox yacu ariyo twakonsidera nka hari mudasobwa turimo turakora ako kanya turebe uko izo process zose nuko zirangira no kugira ngo twongere ubumenyi bwo kumenya kuba twabasha kubikora no mu buzima busanzwe okay ubwo turatangira twinstala ni VirtualBox kuko ni iri bu containing ya file ya cha operating system ukora kora double click kuri VirtualBox setup kora double click funguke okay maze gufungura kaka window rero ura click ni run okay process yo ku installinga my process installation here we go igeze hano ukora next nta kindi kintu hinduye just next nothing you're going to change next yes then install uracyari muri process ya installation hari utundi hari izindi components iri bube yinstala iraza hari igiri bugere ikagusaba install cyangwa don't install igiri bugusabe don't install you just agreed to install uraklika install kugira ngo iguhe n'izo components tuze turi bugende dukoresha muri VirtualBox urabona naka iransabye install don't install don't install I click install nawe ni gusaba urakanda install ikomeze install in izo component nanone install nanone install VirtualBox yangiranje ku installa no kuvuga ngo hano ndaharekera gutya kuko ndashaka ko yita ifunguka ok
Okay, window ya VirtualBox yanjye ingiye imaze gufunguka. Ni ukuvuga ngo rero ikintu tugiye gukurikizaho rero ni ugusettinga settings dukeneye gusettinga kugira ngo tubashe kuinstala ya operating system yacu ya mbere. Mbere yuko dutangira kuinstala, hari settings za mbere tugomba gushyiraho. Bon, setting uraza hano kuri new, urayita izina operating system ugiye kuinstalamo, urayita izina bitewe impamvu haba option yo kwita amazina. Nuko muri VirtualBox ushobora gushyiramo operating system nyinshi zitandukanye, urumva ko umugendo zitandukanya n'amazina kugira ngo ubashe kumenya iyo ushaka gukoresha bitewe n'icyo ushaka gukora. Njyewe iyanjye ndayita TFZ. Niba wibuka neza, turashaka gukoresha operating system ya Windows XP, ariko hano iri default ni Windows 7 32-bit. Ubwo ndamanuka muri list hano mfate Windows XP 32-bit, ndakora next, nta kintu ndi buhindure. Ni ukuvuga ngo hano biradusaba memory, ni ukuvuga ngo iyi memory hano irafata kuri RAM ya mudasobwa yawe isanzwe. RAM yanjye ni 2GB. Nuwa kuri 2GB ya RAM yanjye niho ndafataho gakeya mereze iyi virtual machine yacu. Iri default rero itna recommended, nuko RAM itagomba kuba iri munsi ya 192, ariko njyewe ndayiha 512. Ndakora next, aha nta kintu ndi buhindure, ariko barambwira recommended hard disk ya i virtual machine yacu ntigomba kuba iri munsi ya 10 GB. So ugomba kumakinga sure ko mudasobwa yawe ifite hard disk space ihagije ku buryo uvanaho izo 10 at least ukaziha virtual machine. Hano nta kintu turi butikinge, kuri turabirekera uko bimeze gutya. Duklike create, naha turarekera gutya, ntacyo turi buhindure kubera iki. N'ubundi natwe iyo turi bukoresha ni disk image, niyo turi gukora. Uribuka ko kaga nitwa telecharge hiye nyuma gutereza virtual machine ni ISO image, niyo image n'ubundi turi gukoresha. Hano nta kintu turi buhindura gutyo uko bimeze. Nahera guma ri dynamically, nta kintu turi buhindura iraguma gutyo dynamically, nta kintu turi buhindureho. Nahangaha urabona ya 10 GB batubwiye zigomba kuba niyo biri default. Bonanjye iyo ngirahagije ndarekera iyo 10 GB, then ndaklika create. Nimara guklika create irarangira ahangaha urabona ko hahise ba activated, kare twari dufite new gusa setting itaraba activated, ariko urabona ko iba activated na started itaraba activated, ariko nabwo iba activated. So izo settings zindi ni settings zerekeranye na VirtualBox. Izo settings mu buzima busanzwe ntaho uzahura nazo, kuko ni settings za VirtualBox, ntaho uzazikora kugira ngo ubashe kuinstallinga operating system mu buzima busanzwe. Ahubwo indi step igiye gukurikira hano yo it's a must uzayikora, ni nkaho ariko uzaba uri kuinsertinga CD muri mudasobwa, cyangwa se uri kuinsertinga uri gucomeka USB yawe kuri mudasobwa. Ni ukuvuga ngo urazana muri setting, uzana muri storage, then uklike empty. Urabona ko umaze kuklika hano empty, ihita ikwereka CD cyangwa DVD. Noneho bifate nk'aho ari hahandi ucomeka DVD cyangwa CD yawe ifite operating system, cyangwa se ari cyagihe ucomeka USB yawe ifite operating system. Byumvikane ko iyi step n'ubundi mu buzima busanzwe ni nka urayikora, kuko ugomba kuba ufite USB yawe ifite operating system, ugomba kuyicomeka kuri mudasobwa. Step tugezeho hano ni nkaho ari iyo ngiyo. Ubwo ngendaza hano, sinzi niba wibuka ya ISO image twa downloadinze
ubwo niyo ngiye gucreatinga path yayo kugira ngo nindamuka nstartinze imashini boot sequence nitangira ibootingire kuri ya flash uzaba wacometse cyangwa se ya CD uzaba washyizemo. Nicyo nangiye gukora aho, ngiye kuinsertinga CD muri mudasobwa, then click start. Iyi mudasobwa, iyi virtual machine bootinga, irabootingira kuri ino path iri buze ku appearinga hano. Donc aho iri buvane data zo ku installinga muri iri buvane files za operating system iyi installinga muri virtual machine kuri ya disk yacu ya 10 GB twayihaye. Niyo ngo izo files irazikura kuri location. Iyi location niyo ya path ya image tugiye kuinsertinga hano. Ni ukuvuga ngo kugira ngo ijyeho ugomba kuba uzi ahantu iherereye. Njye na downloadinze, ndangije nyivana muri download folder nyishyira kuri desktop. Desktop muri folder yitwa ISO images, dore ni iyingiyi ya kabiri hano. Ndayiklikaho rimwe mite nklika open. Nimara klika open, urabona ko hano isikreya ya path ya location iyo ISO image iri. Then njye ninza klika start, iraza kubootinga isachinga ino file iri muri izi folders ureba hano. Donc iraza gusachinga ino file, ino file iyi hano nashize, iraza gusachinga ino file iyi ngiyi inyuze muri iyi path. Then hano ndaklika OK. Nimara guklika OK, let assume ni wowe umaze kuinsertinga iyo CD yawe cyangwa se umaze gucomeka iyo USB yawe ifite operating system muri mudasobwa, then ukanze ya buto yo gucana imashini. When I click here, iyo kuko maze kuklika hariya, umva nkaho ari wowe ukanze ya buto icana mudasobwa. Ok, urabona hano ko yatangiye kubutinga. Reka nze ni increasing ubunini bwa screen ngo tubashe kureba neza. Urabona ko ya Windows yanjye itangiye iri kubutinga, iri kuloadinga files muri ya disk ya 10 GB twa creating. Ni ukuvuga ngo rero iyo operating system irimo irabloadinga files hano, nta kintu turakora na kimwe. Imaze kuloadinga izo files zose, igiye kongera kwaka noneho iduha options. Hano urabona ko yamaze kwaka, iri kuduha options ibyo dusha itu directing ibyo dushaka gukora. Ibi ngibi uri kureba hano uko biri kugaragara kuri ya mudasobwa yawe, n'ubundi niko bizagaragara mu buzima busanzwe. Uko uzaba uri kubikora nuko bizaba bigaragara. Ni ukuvuga ngo iraduha option eshatu. Iya mbere ni ugusettinga up Windows, ubwo ni installation ya Windows. Nimba ushaka gukora installation ya Windows, you are going to press enter. Irakubwira ati kanda enter. Niba ushaka kurepairinga Windows XP installation using recovery console, urakanda R. R ni igihe, iyo option ya R yo gukanda R ni igihe uzaba ufite mudasobwa n'ubundi yari isanzwe ikoresha iyi Windows XP Professional, ariko bikagera aho wenda umuriro urabura, mudasobwa izima mu buryo itagombye kuzimamo, haba files zimwe na zimwe ziba corrupted cyangwa se hari ikintu ki corrupt gitumye files ziba corrupted, ushobora kongera kurecover, kuinstala, gucomeka izi process zose ukagera hano ugakanda R kugira ngo irecoveringe za files. Ariko hano mudasobwa izaka nta kindi kintu gihindutse, byari birimo byose bizaba birimo, gusa bizaba biri kuri storinga amafayili yagiye yangirika. Option ya gatatu, nimba wabikoze mu buryo utashakaga kubikora, niba iyi CD wacanye imashini CD irimo utashatse utari muri process yo kuripairinga imashini yo kuinstallinga operating system, you can just click F3 kugira ngo ukansolinge ibi bintu, ntiyagire na kimwe kikoreka muri ibi byose. Ariko ko tuye dushaka kuinstallinga, turapressinga enter. Every software igira license, ni ukuvuga ngo hano biragusaba gusa gupressinga F8 nkuko uri kubibona, kugira ngo wemere nyine license, kugira ngo to accept to agree this license you are going to press F8. Ni amatushe ari kuri keyboard yawe ari hejuru, niyo abanza. Iyi ni indi option, iraduha option eshatu. Hari
gupressinga enter kugira ngo dukomeze gusettinga app, kugira ngo dukomeze installation yacu turapressinga enter. Option ya kabiri, nimba urabona hari ukuntu hard disk ushobora kwicamo ibice byinshi bitandukanye, ndakeka hari aho wabibonye cyangwa subizi, ubona hard disk bifite part C, part D, E. Nuwa ngo ushaka gucamo hard disk yawe ibice, you are going to press option ya kabiri ubwo ni C, kugira ngo creating partitions. Cyangwa se nimba disk yawe yararangije gucibwa mu byo bice byinshi ariko ushaka kubideletinga, you are going to press D. Ariko hano twege turimo tura, we are going to install Windows, so we are going to press enter. Iratuzanira izindi options enye, hari iyingiyi ya format the partition using NTFS. NTFS ni New Technology File System, ibika nani ya Windows, ni Windows yingi, ni New File System ya Windows gusa Mac na nugo bikorana. Ya kabiri ni FAT, ya gatatu ni NTFS, ariko urabona ko ikintu gitandukanye ni fast ifite quick. Ya gatatu NTFS ya kabiri nta quick ifite. Izagira zidafite quick rero ni uburyo ushaka guformatting, ni uburyo ushaka kurepairinga operating system, ariko ukora defragmentation ntago ihuriye na ya indi yo kurepairinga. Ya indi twabonye gupressinga R urimo urarepairinga files, ariko urimo urarecoveringa files, ariko iyi ngiyi urimo urakora defragmentation. Kandi noneho iya quick you just install, you don't need to ntago ukeneye gukora defragmentation. Hano urimo urainstallinga gusa ni files ugiye kuinstallinga bushyashya. You are going just to press enter, ariko hano ukoresha arrow keys kugira ngo ucuzinge option ushaka. Arrow keys nututu twambi tune akareba hejuru hasi buryo ni bumoso, kugira ngo uzamuke ujye ukoresha ko hasi, kugira ngo manuke ukure akareba hasi. Hano turacuzinga NTFS quick, urakanda enter. Ni ukuvuga ngo hano rero you are starting formatting, you are starting installing your operating system. Ni ukuvuga ngo ni process ishobora gufata hagati y'iminota 40 cyangwa munsi yaho gatoya, biterwa icyo gihe n'iki na bya bindi twize muri mu isomo rya mbere, twiga hardware, twiga components zigize motherboard yawe niba zihuta niba zikora gahoro, biraterwa rero. Ariko nago process irenga 40 minutes I guess. So setup installing the files za operating system ni percentage la rangagura ku ijana. Reka tuyihe umwanya, ni hano nta kindi kintu, nothing else will happen here, just kuloadinga zino file, ubona ziri kuloadinga kuri 14% up to 100%, then rekikomeze loadinge turagaruka mu kanya. Ndabona yanze gupozinga, reka dukomeze ubwo pakirangije. Imaze kuloadinga ije kongera kuri startinga, noneho itangire installing. Noneho sasa Windows okay. Processing ya files loading yarangiye, imaze kuloadinga rero izo files zose muri Windows folder.
noneho igiye ku installa sasa ubu nibwo installation itangiriye. Izi ni ukuvuga ngo icyo yakoraga izi steps uko ari eshatu nizo yarimo irakora ubu none itangiye ku installinga noneho Windows sasa. Ni ukuvuga ngo iyi process nayo irafata mu hagati y'iminota ariko akenshi ntabwo igera. Ni ukuvuga ngo turongera tugaruke mbereke izindi process zikomeza. Aha ngaha ikiri bukore gusa irinstallinga gusa izamuke igende ibutinga ni ukuvuga ngo igere ahantu bisaba kimbo nituhagera byose ndagenda mbibereka. Aha, step igezeho ubu ngubu. Aha, uraklika next, urandika izina, ubwo ni handi username, kwinjira handi uhari usanga za mudasobwa zimwe na zimwe zizimije kwinjira bisaba password, ni ukuvuga ngo ni hano ushobora kubisettingira. Next, key niyo yingiri hano rikanze mbereke. Iyi key hano, iyi serial kuva hano kugera hano, ni ukuvuga ngo iyi block MRX3F, uku ni buri bugende uyikopiye hano, buri block na block ya key, ni ukuvuga ngo iyi irajya muri block ya mbere, uko nabikoze hano, 47B90, niyo iyi 47B90, irajya no muri block ya kabiri. Numara kuzishyiramo zose gutya ukande next, ugura pausing a video kugira ngo ukopie ziri ya key. Iyi mibare ijyaho default ntabwo nyikeneye, password ntabwo nyikeneye, ndakora next. Ubwo ura choosing a time zone bitewe n'ahantu uherereye, niko hano biba bimeze. Si ngombwa gucuzi, ushobora no kubihindura nyuma, ushobora no kubihindura kakanya, si ngombwa. Ubu ngubu yanarangije kwaka, ushobora kubihindura nyuma, ubwo wakora next cyangwa ukabihindura. Ngiye ndakomeza, ubwo Windows urahita ikomeza ku installinga. Nanone umaze kuzuza mu ziriya steps zose zirangiye. Kuri iyi step ni next nta kindi, ku yindi step yari yose iza ni uklike next nta kindi, nta kindi ukeneye guhindura kuri izo settings. Installation irarangiye. Aha rero urimo urafinalizinga rero installation. Aha ni VGA. Next.
right now. Is any firewall of Gongo? Next. This we can escape this. No, not at this time. Bon, hano ibintu bibiri ngombwa kubikora kuko urabona ushobora ku escaping. Ubwo nge ndasubizamo ya TFZ. Go next. Must be more than 20 letters. Contain no. Escape this one. Ubwo hano biradusaba kuzuza izi information. Wabona hariya kuri ya fenetre hari kuri kaka hari nagomba kwandika izina nashize nyugute eshatu warangirizwa mu kuba more than 20. So ni irindi zina rirerire, bon ritari rirerire cyane, rifitemo ritari less than like 10 characters. Ni ahari ya hambere honyine, then ugaklika next. Hano we are finishing. Installation yacu ikaba irarangiye. Tumaze kuinstallinga Windows XP muri VirtualBox, ariko nkuko nabivuze no mu buzima busanzwe ni process ni zimwe, uburyo tubikoze hano nibwo buryo n'ubundi babikora mu buzima busanzwe. So iyo umaze kurangiza installation rero ya operating system, ikintu navuga ni uku nguku, n'ubundi kubigeze no kuyibonaho ni uku nguku ibigaragara. Ni ukuvuga ngo nta kindi, ni ibintu bisanzwe dukozemo hano, n'ubundi nibyo n'ubundi dukora mu buzima busanzwe. So iyo imaze kwaka rero muri ubu buryo turangije, ikintu dukora ni kimwe cyibanze, ni urabona mudasobwa iba ifite icons zimwe na zimwe ziba zihita zigaragara muri screen iyo yatse. So ni ukuvuga ngo ikintu uhita ukora ni izo icon nawe nizo uhita ugira gute uhita ushiraho kugira ngo zigufashe gukora ibintu bimwe na bimwe. So gushiraho izo icon n'ubundi ni ya mouse suri yawe, ni ya button y'ibumoso, uraklika ni properties. Umara kulika properties uze hano kuri desktop uze hano kuri customize desktop uratikinga my documents, my computer and my network places. Icon zo chagushira kuri desktop urazitikinga, then ugahita klika OK, apply, then OK. Urabona ko ziri icon eshatu zahise ziyongeraho kuri desktop. Icyo ni ikibanze. Ikindi uhituza hano kuri my computer ugaklika na right button, ugahita uklika manage. Warangiza guklika manage, impamvu uklika manage ni iki? Ni ukugira ngo urebe drivers
ziri kubura kugira ngo ubashe gukoresha ibintu bimwe na bimwe. Izikunda kubura cyane ni sound drivers na ethernet drivers, ariko ahangaha turabona ko turimo turabura gusa ni VGA. Ubwo VGA ni traffic, ni ukuvuga ngo iyo uyibura gutya, iyo ubona utayifite gutya, nanone mudasobwa yawe atari nshyashya, ikintu uhita ukora nanone nzabisobanura muri video ikurikiraho. Ariko iyo ari mudasobwa nshyashya, aho uguze mudasobwa baguha na CD iriho drivers z'iyo mudasobwa. Ariko yari mudasobwa nshyashya, yari mudasobwa atari nshyashya uguze ku muntu cyangwa se ari second hand, uvanye ahantu uguze uhawe nyine atari nshyashya muri rusange, ni ukuvuga iyo wa repairinze nk'uku nguku ugasanga urabura drivers runaka. Nkuko tugabanya muri manager iratugaruka kuko urabona ko dufite network adapter, yo nta kibazo, we can be connected to the internet nta kibazo, kuko nic card yo nta kibazo, the drivers zayo zirahari, sound nayo irimo nta kibazo, ntago tuzikeneye. Ariko VGA ntago ni ntago tuyifite, iyi video controller ntago tuyifite, ni ukuvuga ngo appearance ya screen ntago iri clear, ntago imeze neza bitewe n'uko iyo driver itarimo. So iyi ngiyo ni isanzwe yo kubasha kudetecting, urabona nk'ubu ucometseho USB bwa mbere, hari ucometseho device bwa mbere, ibikeneye kulocating kumenya devices ucometseho ni iyihe. So udafite no driver ntago ibasha kuyimenya, nubona urayishaka ngo ni ka PCI. Noneho izindi drivers kuko iyo ubonye ntacyo igusaba ubwo ziba zihari, iyo ubona ntacyo igusaba ifite icyo igusaba, icyo ukora ni iki, ujya kumenya kwanza mudasobwa uri gukoresha ni model ki. Accessories, muri accessories ukaza muri accessibility, no ndebe ni hano muri tool, muri system tools ukaza system information, icyo ujya gushakamo ni iki, urajya gushaka model ya mudasobwa yawe ni iyihe, kugira ngo ubashe kumenya driver ubura uri buzishake ushakira iyihe model. Ground system model, ubwo turi muri VirtualBox, ubwo aha ni VirtualBox, urabona niyo twakoreyemo, ariko atari VirtualBox itikwereka ari iyihe modele ya mudasobwa. Iyo modele ya mudasobwa rero niyo ujya gukora iki, ujya gushakishiriza izo drivers urimo urabura. Kuri uyu munsi reka dusoreza ahangaha, ndakeka yabaye isomo ryiza cyane, hari icyo twiyunguye, hari ubundi bumenyi twiyunguye, so hari ikindi ikibazo, hari ubundi busobanuro, hari ikindi kintu wifuza kongeraho, hari muri descriptions hari email ibihari, ushaka watwandikira at any time cyangwa se ugasiga comment.